Ese hari umuntu waba waragize ikintu abona muri Yesu hari ahantu wabanye na Yesu ukavuga uti Yesu cya gihe twarabanye wa munsi narabonye kuri Imana yanjye cyagiye narabibonye mfite ikimenyetso mfite ikintu kindengera ndabizi neza abona abantu batambutse levo hari abantu bemeye gutakaza ibintu bikomeye kubera Yesu abona bamubonye ku musaraba ariko bararenga aho ngaho barakizwa bava mu byaha hari abakobwa baretse aba boyfriend hari abahungu baretse abakobwa batandukanye hari abantu ba mu ngo z'abandi ari abagore ba kabiri arasezera urugo aravuga ati singiye kuba umujura mu rugo rw'abandi arabisezera abo nabashije kubana na Yesu ku musaraba bona sifiwe abo baramubonye bashoye kugendana nawe baca mu bigeragezo barahagarara baraharenga baza no kubona Yesu noneho mu muzuko abanga ba 500 barabonekewe ni kuvuga ngo bashoye kubona cyagihe igihimva zikinguka babonya bera bazunguruka mu mugwa ya defile mu mugwa barayirebye bwana sifiu tusuhuje na bene data burya muri iyi minsi yarabayoye gahunda arabigisha mujye musuza amateranira abiri kubera impamvu z'ahantu hato duteranira hano n'ahandi mu rugo rero abatashoboye kubona imyanya ndetse n'abandi bari online bateranye ubu mwese turabasuhuje kandi ibyo twakiriye hano mwabonye ko Karine yavuze ngo turagufata amashati mpaka tuwuzure namwe bibagereho mu izina rya Yesu Imana ikomeze kubaha umugisha Imana nziza turagushimiye tugushimiye umutuzo wawe muri twebwe tugushimiye ibyiza byawe tugushimiye amavuta yawe muri riteraniro tugushimiye ubuntu bwawe bwinshi muri riteraniro mwami twumvise ntabwo twabivuga ngo twabibonye ariko twabifilinze mana twabyumvisemo twumvise presence yawe twumvise uburyohe twumvise mu mitima yacu bigenda neza twumvise bituremereye bikubitwa hasi sinzi niba abantu bumvise turirimba izo ndirimbo zitandukanye bakumva presence y'Imana ndi mu bantu bagira ubuntu haleluya ko kumva presence y'Imana mu buryo budasanzwe byageze aho ndabwira Imana ngo Mana waduciye iki kubera ikigiye kugira ngo ikigiye tube tucyumva ubuntu bwawe twumva presence yawe mu iteraniro turabigushimiye sinzi niba wafatiye umwanya ugashimira Imana kubwa presence yayo urakoze mwami Holy Spirit mwuka wera komeza wususa ubwoko bwawe komeza ukora umurimo udasanzwe komeza ugendagende mu mitima y'abantu erega warabidusezeranyije muri Yohana 16 ku murongo wa 14 haravuga ngo uzagenda ubyende kuri we ubyende kwa data nurangiza ngo ubiduhe haleluya ngo kandi ubitubwire turagushimiye ko ubitubwira neza turagushimiye mwuka wera kujya utuzanira ibyo data yadusezeranyije ukabituzanira ukabiduha ujya utubwira ukenda ku bya Kristo ukabiduha ukatubwira neza iby'ubwami ukadusobanurira iby'uru rugendo ukadusobanurira uko twabyitwaramo ukatwigisha gusenga ukatwigisha uko twabasha guhagarara muri iyi si turabigushimiye ngwino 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 ukore ngo mwituze no mu mahoro ngo niho tuzakirizwa ngwino utange ituze ngwino utange haleluya ngwino ngwino mu mitima y'abantu ngwino utange ihumure imitima ikomeretse reka ikira ori brosileba oh haleluya ndabasuje mu izina rya Yesu reka mbere yuko umukozi w'Imana aze nakira abakozi b'Imana baje kubana natwe turi kumwe na Reverend Ntambabazi Jean-Baptiste reka basuhuze amen Pastor Calixte ataje Pastor Ntambabazi nawe abayiteguye nawe araza kubana natwe nanjye natwe twese turi kumwe na Pastor Bernard reka Pepper Itorero amen turi kumwe n'abashumba batandukanye haleluya reka mwese muhagurukaho muri tubasuhuze muri Women Foundation Ministries ntabwo ari dini ntabwo ari eglise runaka ni ministeri huza amatorero ukaba uri umushumba uri hano ari n'abacu baha ngaha abakozi b'Imana bahano turi kumwe na Pastor Julie turi kumwe n'abandi batandukanye reka muhaguruke mu pepera abana b'Imana ukaba uri pasteri Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha amen turashimira abakozi b'Imana batandukanye Yesu ashimwe nimujya mubona twakira abapasteri ukaba uri n'umuvuka ubutumwa usengewe nawe turakwakiriye ukaba uri umwigisha usengewe turakwakiriye
ukaba uri apotre. Haleluya, rwe twakira abapasteri tukibagora ba apotre, nta mu apotre wadusuye. Amen, amen, haleluya. Mwese Imana ikomeze kubaha umugisha. Haleluya, reka dusome mu bami ba mbere 22, mbere yuko tujya kuri sound. Uyu munsi twatangiye amasengesho, ariko n'amasengesho twatangiye mu cyiciro cya kabiri. Abantu basengera hano kuva kuri pasika kugera ku munsi wa 40. Buri wa gatanu twahuzaga umutima tukiyiriza tugasenga muri iyi minsi 40. Iyo twe duhuza n'igihe Yesu yamaze ari kwiyereka abigishwa be, abyereka mu bimenyetso byinshi cyane. Amen, Karine yabivuze ko iyo minsi twayifashe, kuko tuba dufite iminsi 50 ubusanzwe tukiriza iminsi 50. Ariko kuko twari tuvuye mu yandi masengesho, twashatse korohereza bene data, dufata kwiriza kwa gatanu, umuntu tukagira rusange yo kwa gatanu, umuntu akagira n'umunsi we wundi munsi asanganywe mu cyumweru. Ubundi buri mukristo wavutse ubwa kabiri yakagombye kuba afite umunsi byibura mu cyumweru umwe. Gira umuntu mbariza ngo urawufitira umwe byibura. Amen, umwe mu cyumweru wawe ushobora kwiriza ugasenga wirishe nk'umuntu wavutse ubwa kabiri. Ariko nanone uyu wa gatanu twahurizagaho ikaba iminsi ibiri. Amen, ariko arabasenze iyo minsi itandukanye yose barahari, ntabwo byari ofisiyeri ariko barahari. Yesu ashimwe cyane. Ariko bari muri ayo masengesho iyo minsi 40 itambutse. Ariko uyu munsi nanone mu minsi 10 twese noneho no kwiriza no gusenga twarabitambukije. Turavuga ngo kiretse ababyaye vuba, hari abantu barwaye diyabete, abantu batandukanye bafite impamvu zitandukanye, hari abantu batanarwaye ariko bafite akazi bari mu mahanga, bafite akazi kabaremera, ugasanga urakora cyane ku buryo bitagukundira yuko ujya gukora ariko utafite ikintu wanyoye. Twavuze yuko twebwe ntabwo turi abanyedini ku buryo twifuza ko abantu bagwa kuri tere, ariko ushobora kunywa ikintu, ushobora kuyoborwa n'umwuka, ushobora gufata ikintu kiri light ariko ugakomeza kuba muri uyu mwuka w'amasengesho. Imana ibaho umugisha mwese. Amen, mureke dukomere Imana yacu amashi. Pastor, sinzi niba wadusomera, nta mikoro wenda ufite. Abami ba mbere 22, nubwo atariho nshaka gusoma, 22:24. Karine yavuze ko buri muntu wese n'ibya bose, aravuga ngo si ibyo abapantekote, umwuka wera amanutse kuri pantekote. Abapantekote rero ntabwo ari bari abari mu cyumba cyo hejuru gusa, oya, ahubwo abapantekote Yesu ashimwe cyane. Twese nk'abantu bakira umwuka wera turi abapantekote. Amina, Yesu ashimwe. Ndashanga ibintu bijye bisobanuka. Amen, iyo tuvuga rero pantekote ntabwo ari idini, ntabwo ari kuri Women Foundation Ministries cyangwa Global Family Church, ariko twebwe nka Global Church, nka Body of Christ, abizeye Kristo nk'umwami n'umukiza. Amen, umwuka wera navuga ngo ni fuel. Kugira agakiza ni byiza, ariko kugira umwuka wera muri ako gakiza, umwuka wera azakuyobora atuma ubasha kurinda ikibitsanyo wahawe. Nkuko twabivuze muri Aparum, twavuze yuko ikibitsanyo twahawe le bon depot, nkuko Paulo yandikiye Timoteyo aramubwira ati urinde ikibitsanyo. Haleluya, ikibitsanyo wahawe ukirinde, ariko ukirindisha umwuka wera ukubamo. Bivuga ngo uyu mwuka wera atubamo, agatuma tubasha kurinda neza ikibitsanyo twahawe. Aka gakiza dufite nta kintu kizatuma tukarinda tudafite umwuka wera. Vuga ngo ndashaka umwuka wera cyane. Amen, amen, Yesu abaho umugisha. Reka dusomere pasiteri mbere ku muntu wakubise ikofi. Undi aramubaza ati umwuka w'Imana yamvuyemo ryara kujyamo. Hari abantu bakubita amakofi abandi kuko bahanuye. Maze Sedekiya mwene Kenani yigira hafi akubita Mikaya urushyi aramubaza ati agira ati akubita Mikaya urushyi aramubaza ati uwo mwuka w'Iteka yanyuze he aza muri ava muri jye akaza kuvugana nawe. Mwambare mu gaseka gato ati bewe mwabibonye se ngo maze ngo Sedekiya ngo mwene Kenana yigira hafi, urumva kugira ngo amukubite urushi seriezima, yigiye hafi akubita urushi Mikaya, aramukubita urushi aramubaza ati uwo mwuka w'Iteka yanyuze he ava muri jye akagira ate akaza kuvugana nawe. Bene data, turambi winshi z'abantu badukubita bakavuga ngo Imana iri hano ngo umwuka wera aba muri iri dini ryacu ngo hariya ntabayo. Tuje kubabwira ngo bahagarike inshi. Uyu mwuka wera ntabwo yamanukiye idini, uyu mwuka wera ntabwo yamanukiye ababishopu bonyine, uyu mwuka wera ntabwo yamanukiye abantu bose. Icyakora abamwemeye Yesu bose ya haleluya, abo ngabo abo barahawe, abaha ubushobozi bwo kwitwa bwo kuba. Nta nubwo ari ukwitwa, ni ukuba. Burya kwitwa bitandukanye no kuba. Ikintu ndicyo
gitandukanye n'icyo banyise. Amen. Aduha ubushobozi bwo kuba ubu ndi umwana w'Imana. Ntabwo ari uko abantu babinyita, ahubwo ndi umwana w'Imana. Ntabwo ari uko waramutse, ahubwo uri umwana w'Imana. Ntabwo ari uko abantu babikomeye amashyi, ahubwo uri umwana w'Imana. Yaduhaye ubushobozi bwo kuba. Ubwira umuntu umbwira ngo power to become. Yesu ashimwe cyane. Imbaraga zo kuba. Uyu munsi yo ntambuka ndavuga ngo ntabwo ari umuntu wabinyise ahubwo narabaye. Iyo umuntu yamaze kuba uyu munsi aho uvuka ntabwo wabihindura, wabaye umuhungu ntabwo waba umukobwa. Amen. Vuga uti narabaye, byararangiye. Noneho uyu mwuka wera sasa icyo nkukundira. Abikorinto ba mbere 15 agera ku murongo wa 6, Pawulo aravuga neza akavuga ku bantu batandukanye babonye Yesu, babashije kureba cyangwa se bahishuriwe cyangwa se babashije kureba Kristo mu gihe kizuka. Bare ngo bari basaze 500, basaga 500, bageraga kuri 500. Uti 500, murumva ko ari umubare mwiza. Bashoboye kubona kurabagira cyangwa se babonekewe, bagenderewe, bakabona izuka rya Kristo. Yesu ashimwe cyane. Ariko hepfo hakavuga ngo na Yakobo mu bamubonye arimo n'abandi batandukanye. Aravuga ati nanjye namubonye nyuma. Uwo ni Pawulo. Mubona nyuma, ariko mubona imeze nk'umwana wa 9. Nubwo naje nyuma nanjye naramubonye. Ariko wavuze ngo nawe wamubona. Nawe wamubona. Nubwo naje nyuma, haleluya. Ngo naje ndi nk'umwana w'9. Ngo naje ndetse ngo ntakwiriye. Ngo kuko natoteje itorero rya Kristo cyane. Ngo ariko kubw'ubuntu bw'Imana. Avuga ngo kubw'ubuntu bw'Imana. Amen. Kubw'ubuntu bw'Imana. Donc kubw'ubuntu bw'Imana nawe byamugezeho. Birashoboka ko umwaka ushize utuzi umwuka wera. Birashoboka ko imyaka 5 utuzi umwuka wera. Ariko muri iteraniro umwuka wose ushaka kugukubita ikofi ukubuza kuzura umwuka wera, wubwire ngo iki ni igihe cyanjye. Bwana sifiwe sana. Hari akantu nari mbigishije muri ya parumu, ndavuga ngo 380 bari hehe? Ese ko bari 500 bashoboye kubona Yesu, bamubonye ku musaraba, bamubonye azuka, babashe kubona ubwiza bwa Yesu. Ariko mu cyumba cyo hejuru hagiyemo 120. Mfite ijambo muri kino cyumweru kivuga ngo 380 bari hehe? Pawulo aravuga ngo bamwe barasinziriye, abandi baracyariho. Ariko 380 bari hehe? 380 muri korali. Korali bifite abantu nka 60. Ariko ugasanga abantu bari active, ntabwo mvuga hano, ndavuga ku isi yose. Ugasanga ni igice. Mu badiyakoni ku isi yose ugasanga abadiyakoni ni 70 basigi wasengewe. Ariko ukabona 10 nibo bagaragara. Haleluya. Mu bapasiteri the same. Ese 380 bari hehe igihe abandi bajyaga mu cyumba cyo hejuru? Haleluya. Ngo bamwe barasinziriye, abandi baracyariho. Bivuga ngo igihe bazamukaga esikariye ya mbere, bakazamuka esikariye ya kabiri, bakazamuka binjira mu cyumba cyo hejuru, hari abandi bisigariye hanze, hari abandi batabijemo, hari abandi bataje gutegereza. Ni gute umuntu yabona Yesu ku musaraba akabasha guca mu butayu akababara, akaca mu bigerageza akababara, agaca mu bintu bikomeye? Muri uru rugendo rw'agakiza duca mu butayu, duca mu bintu bigoye. Hari abantu batutswe kubwa Kristo. Hari abantu bashonje kubera Yesu. Hari abantu bemeye gutakaza ibintu bikomeye kubera Yesu. Abo nabamubonye ku musaraba. Ariko bararenga aho ngaho, barakizwa, bava mu byaha. Hari abakobwa baretse aba boyfriend, hari abahungu baretse abakobwa batandukanye. Hari abantu mu ngo z'abandi, ari abagore ba kabiri, arasezera urugo, aravuga ati singiye kuba umujura mu rugo rw'abandi, arabisezera. Abo nabashije kubana na Yesu ku musaraba. Bwana sifiwe. Abo baramubonye, bashoboye kugendana nawe, baca mu bigeragezo, barahagarara, baraharenga, baza no kubona Yesu noneho mu muzuko. Abangaba 500 barabonekewe. Ni kuvuga ngo bashoboye kubona cya gihe igihe imva zikinguka, babonye abera bazunguruka mu mugwa, ya defile mu mugwa barayirebye. Bwana sifiwe. Ese hari umuntu waba waragize ikintu abona muri Yesu? Hari ahantu wabanye na Yesu ukavuga uti Yesu cya gihe twarabanye, wa munsi narabonye kuri Imana yanjye, cya gihe narabibonye, mfite ikimenyetso, mfite ikintu kindengera, ndabizi neza. Abo ni abantu batambutse level ya mbere bagera kuri level ya kabiri, bashobora kubona imva zikinguka, babona ibintu, babona abera batambuka mu mugwa, babona abantu badefira, barabibonye. Haleluya. Bashoboye kubana na Yesu
babona ibimenyetso babona ibintu bidasanzwe arababonekera ko mu minsi 40 yabonekeye abigishwa be bivuga ngo mu bantu babonekewe nabo bari barimo bamwe 500 ariko Yesu agiye mu cyumba cyo hejuru 380 baratabanyika ariko 120 bajya mu cyumba cyo hejuru uyu munsi nje kukubwira ngo wowe va hantu hanze winjire mu cyumba cyo hejuru Karine uburyo bwo gufata Yesu ishati no kujya mu cyumba cyo hejuru Akorata mwumvire z'Imana itayimpaye. Ako mwavuze ngo amen. Haleluya. Bwana sifiwe. 380 nshuti wigeze ku muhanuzi, wigeze kuvuga amabanga y'Imana, wigeze guhagarara urahamya, wigeze guhagarara uvuga amabanga y'Imana. Ariko uyu munsi mu cyumba cyo hejuru uri hehe? Wigeze guhagarara ugira amayerekwa, wigeze guhanura abantu kujya ubahamagara. Haleluya. Imana iragukoresha ibikomeye. Ariko uyu munsi uri hehe? Mubategereje uri hehe? Aba bagiye gutegereza ntabwo bari abanyembaraga. Kuko iyo baba abanyambaraga ntabwo bari gutegereza. Iyo baba abanyambaraga ntabwo bari kuzamuka muri icyo cyumba bategereze. Ariko Yesu yarababwiye ngo rendez-vous à Jérusalem. Mbabara hantu uruvuga ngo rendez-vous à Jérusalem. Murambara ndavunga ndavanga indi uyu munsi. Hallelujah. Rendez-vous. Rendez-vous. Arababwira ati mugende mutegereze ibyo data yagize gute yasezeranyije. Ariko hehe Yerusalemu. Nkunda Yesu. Ntabwo yadusize hantu hatari rezo. Ntabwo yadusize hantu batavunjira amadorari. Ntabwo yatuvuye ako mwamvuge ngo amena. Ndashaka kuba nukuri nubona biro de change mu cyaro kimwe cyangororera uzambaze ariko hano mu mujyi biroroha cyane muri Yerusalemu aho bavunjira muri Yerusalemu ahantu hari amatara muri Yerusalemu ahantu hari amazi hafi muri Yerusalemu ahantu network zikora neza aho hafi ntabwo muri gusohoka ariko ibyiza biraha hafi Pentecote izasohore abagiriki baje kurangura ariko mwamvuge ngo amena Bwana sifiwe abantu bari influence bagombaga gukizwa kuri Pentecote abantu b'umumaro abantu babandi bahagaze babandi biyemera bahera mu mujyi buriye bose bari baje nkuko imihango isanzwe ihari baraza batazi ibyo ari byo baraza barategereza nibaze ko 380 bari basubiye mu byabo 380 bari basubiye mu byabo bene data ntabwo natinya kubabwira yuko uyu munsi minorite apana majorite nigiye kubona Imana Muramba baragiyewe rero njyama mu muhanuzi ukuntu minorite nigiye kubona Imana mbabarira wowe ube muri minorite igiye kujya mu cyumba cyo hejuru pana ibintu byo kuvuga ngo ibintu bya camaraderie sizi ko nayivuga ni ibintu byo kuvuga ngo uyu ni rafiki yangu ni uyu twara abanyu twara gendanye niba camarade wawe atinjiye mu cyumba cyo hejuru mu guti camarade we twajyaga dusangira African tea ariko uyu munsi ntabwo nshaka gusigara muri 380 ntabwo nshaka gusigara muri 380 bari hariya hirya oya nshobora kwa ndu munyantege nke ariko nzategereza mu cyumba nshobora kuba ntabisobanukiwe ko nzategereza mu cyumba abantu baje muri wirira bari mu cyumba abantu baje bicaye muri izi ntebe n'abandi barakurikira muri mu cyumba ni mwakire ore abasha bene data abantu benshi ngo barasinziriye Ese gusinzira mugira ngo nokujya rusororo rekada harabasinziriye mu mwuka harabasinziriye batakimenya ibyo Imana ivuga harabasinziriye njya numva abantu bavuga ngo abantu bose baraguye rekada niwe waguye mpa ntago twese twaguye maracyankunze ya numva abantu rero iyo bashaka gushikira intege nke ngo niko byabaye muri iyi minsi rekada ni wawe da ngo abantu ntibagisengara ngo bitangaza ntibigihari pasta ntabwo muherutse gusengera bakize ingwara baracyakira wenda si ku bwinshi wenda ntabwo byamamaye ariko amen ko bibiravuga mu bintu Yesu yakoze ngo hari bitanditswe mu gitabo ngo hari ibintu bitagaragara rero biho birakoreka maduko aba miliardere baracyahari abantu Yesu ari kuzamura uyu mwana n'ukuri nta nibwo bwa mbere numvise ubu buhamya nabwo bwa mbere nanze kuvuga icyo haleluya ariko nibwo bwa mbere navuze si uyu none havuye he murabona ko ba Moses baracyahari hari abantu baba babyimbye umuntu ugera aha ngo Yesu yibagiwe abantu Yesu aracyabibu bora basa nkaho baza gutera inkunga Imana mu rusengero agashyiraho uko biri kose nazi yuko ariko akamubwire aracyari wa wundi
Orata muona tari imana yasubije Kariste ngo mbaganirize none se yagiye ariko mwavuze ngo amine mbariza mugenzi wawe ngo 380 barihe n'icyo jambo apostle ari kwigisha 380 turaza gufatanya n'abakozi b'Imana nyuma dusenge 380 barihe ariko 380 120 ni kuvuga ngo habura Yesu wangu 380 bashobora kuba bari bavuze ati reka tujye gutegereza bino bintu turebe aho bigana nta wamenye ibya Yesu ariko reka turebe ariko ikintu kintangaza nuko Maria nyina wa Yesu ako mujye munkundira Maria nyina wa Yesu Maria nyina wa Yesu nawe yagiye mu cyumba cyo hejuru ntabwo yavuze ngo uziko ndi nyina uziko namwibyariye uziko namwonkeje oya bene data ibintu byo mu bwami bw'Imana haleluya buri wese arigwariza yego karine yabwiye ati ndagufata amashati buryo yirwarizaga nawe gerageza wirwarize hari abantu bavuga ngo Imana ntizaza izaza gute udafite apeti dore niyo wicaye mu iteraniro bigaragara ko nta apeti wifitiye rwose mu bantu bavuga amina wapi ubwo ngo waje kuba umudiplomate hano ibingibi rero ngo yahisemo gukiza abantu akoresheje ibipfu by'ibibwiriza urumva ni ibintu by'ibipfu la folie de la prédication amen ngubu ngubu rero hari ibintu bidashobora kukubaho kubera ko wumvira wowe kurusha kumvira umwuka wera mwabonye ko Karine yirekuye akuzira inete za Karine mu myaka ishize abantu bakuzira umwuka wera ari kuzamura rinete gusa none uyu mwaka yavuze ati nanjye ariko mwavuze ngo amen ariko oya haleluya abantu wenda batabizi hano habaye ibintu aba women bivugira amen bene data pastor sibyo erega batazi Karine ntago bazi ko pantekotira Karine najyaga mpanurira nkamuha ubuhanuzi akambaza ngo pasta ngo bizacahe ngo ni buryo ni bumoso akambaza nk'ibintu bitanu icyarimwe Imana yampa ubuhanuzi bwe nkamukwepa none yiyemeje kuva muri 380 nawe yaje hehe mu cyumba cyo hejuru mumvugire ngo haleluya ariko wajye wigira gutya gatoya ahantu uri uvuga uti mu izina rya ariko sindagira bwana sifiwe sana nigeze kuzura umwuka wera umugabo wanjye akambaza ikibazo nkamusubiza mu ndimi niho namenye ko abantu batasaze urumva nani narawuzuye kuva kera ariko kameme nkavuga ni umwuka w'umuhanuzi agengwa tawe kameme hari ibintu tugomba gustopa no by'abantu mwebwe ntabwo wenda mwakijwe mu gihe abantu badasenga nka 1523 abantu bagatera umuntu ngo tukubonye mu ikintu bakamuterura nk'ukubona iki kitebo bakamuterura ati bafite imbaraga zingana zicyo bakamushira hanze ati bura ndavuga na this is too much murabyumva ariko reka rero rimwe twicaye akambaza rebro seteleba ubwo ubusima imana yankoze nari naranze gusengera abarwayi imana yarampaye impano yo gusengera abantu bagakira niki noneho imana imbira ngo ngiye mpagara mu iteraniro mbasengere ndavuga ni mbasengera mu biro kandi tubiziranyeho kandi barakira kandi bakaza kumpa ubuhamya pasta nkabara n'umuntu umeze nko kwica isoko rya Kristo nkabwandira ibintu mbakoze ibintu imana yakoze hari mama waje afite abana batatu barakize sida we ntarakira ko abana barakize noneho arambwira ati njye kubishima ntiburetse ibi bintu ntabwo wabivugira hariya ko nabonaga umugabo ahanakora nk'amanisi ibi bintu najya kubivuga ntawe bizamuteza ibibazo nuko nari nteye Imana irambwira ati rero ngiye kukuvamo nkavuga ntibazavuga ngo mukakabera kamen ngo wa mugore ngo nawe yabaye nka babandi karagiye rero uhita uhura n'abantu bakavuga dukunda minyone ntameze nka babandi basame ko mubiza ako kantu kajya gatuma tutuzura umwuka ako kantu ni mukazi akoze guhamirizwa n'abadayimoni mwambwiye ngo amina ari igihe burya ushobora guhamirizwa ariko bitari ibyo aba ugahamirizwa mu mubiri ari ibyo sinzi ko mubyumva mu mubiri ari ibyo mu bantu ari ibyo ariko mu buryo bw'umwuka Imana iri kukubwira ngo genda uvuge ati nkunda we kudashanuka nkahita mbifunga byose mba muri iyo myaka rero noneho reka rero Imana imwaze rero nicanye n'umugabo wanyu akavuga ati se ntuzaga rebro gomana ya ile mash buriya rero ntukazegura umuntu bitarakubaho kera najyaga mvuga mu mwuka nkagenda
nigeze kujya mu mwuka nahanga njya hejuru ndaguruka noneho nari nambaye umwipana imbere mu ibubu nayo mahirwe nagize amahirwe nagize mama Shanta ntubyibuka ibintu byambaye baraterura ndavuga ni mana ndavuga ni bunjane mu biro direct chwe bino bintu bya reka ro nzatitira bya bintu byo gutitira si ukwigirisha uretse abigirisha nyine ntitwababura ariko hari ubwo byanga na mavora bari gukuramo ariko reka mbabwire birakora ushobora kunezerwa mu mwuka ugakira ingwara kunezerwa mu mwuka gusa ese hari abantu bari hano bavuga ngo mvuye muri 380 mbariza mugenzi ngo 380 bari hehe haleluya turabafite iyo tugiye mu mwuka batureba hari umumama umwe dusengana hangaha kubera ko tumwubahira idini yabayemo kera igihe kinini abantu bose buziye umwuka wera bakajya sigara bireba none umunsi yuziye umwuka wera twaramubuze dusangagiye munsi y'intebe ndavuga ngo mana mugumize munsi y'intebe umunsi wose abanze yumve ariko mwavuze ngo haleluya bwana sifiwe umwuka wera aba intellectuels barawuzura umwuka wera abatarize barawuzura umwuka wera nuwa bose bizeye amen. Ikintu cyambere kigaragaza umwuka wera ari. Icyambere hari muri Yohana 16, 14, 15. Il glorifie le Seigneur. Il glorifie le Seigneur. Amen. Yubahisha data. Ahantu uzabana umwuka utubahisha Imana. Ukahabana umwuka utubahisha Kristo. Ntabwo ari umwuka wera. Umwuka wera ubahisha Kristo. Iyo yageze mu iteraniro agutera kubaha Kristo. Iyo yinjiye mu buzima bwawe wumva wubashe Kristo. Vuga ngo umwuka w'Imana yubahisha Kristo. Amina, utangira kumva wubashe Kristo. Pastor adahari ukubaha Kristo. Uri mu ndege ukubaha Kristo. Ukumva biraje byo kubaha Kristo. Ukumva kumwubahisha biraje. Kumwubaha aho uri hose biraje. Kubahisha Kristo. Iya kurimo ntabwo wavuga nabi mwene so. Iya kurimo ntabwo wasebanya. Iya kurimo wubahisha Kristo. Mvugira ngo amena. Icya kabiri ngo azana iby'Imana akabizana inaha. Uti cargo. Ni ubizana. Cyo ni cyakabiri, cyagatatu. Haleluya. Ngo il nous annonce. Annonce, uti annonce. Nuko tumenyesha. Reka uziko cyo kumenyesha ibintu abantu bakavuga ngo urapfuye kandi waramenyeshejwe yuko ugiye kubaho. Ariko ari abantu barahangaha. Namvugiye ngo amen. Umumama yarambwiye ati ndiyumvamo. Yaje ndamusengera ko wenyine navuga ngo niwe wisengeye. Kuko yarambwiye ngo ndiyumvamo abana babiri. Ntabwo ari cyo wamuhanuriye naramusengeye aragishavuga ngo ndiyumvamo abana babiri ugize ute ati ndiyumvamo utaratumenyesha uwo mumama yabyiyumvisemo aragenda mu mahanga ahantu afite abana babiri uyu munsi yarabyiyumvisemo icyo cyubahiro ni cy'Imana ntabwo ari cy'umuntu ko yabyiyumvisemo arambwiye ati ndiyumvamo iyo wamaze kwiyumvamo nubwo baroga ntivamo ariko hari abantu bambabara tukavuga ngo amen. Pastor Karine ntagiye wiyumvisemo ubukire turi kuri gardienne hariya hirya twari kumwe dore nguyu arambwiye ati nsezeyeho nakoraga Pastor Karixte yasezeyeho yakoraga arabimbwira ati ndasezeye Karixte haleluya nukuri pe none Karixte afite etaje hariya hirya yarambwiye ati ari buhamye utanga ati abantu bakishima mu mutwe ariko bituzajya tubivuga ariko muravuga ngo iki Imana utarakumenyesha ero pasta ngwi ruvuge dore misi iracya amasaha yaronye ariko Imana ishimwe yes uretse gato uretse gato pasta uretse imena mu buryo bwa vuga ngo 380 mbavuyemo mureke tusenge twinjire muri misi kweza kuri Pentecote Amen. Unese kumwarimo muganirizwa n'umuhanuzi. Akaba agiye kwicara ubu ndavuga iki?
ntabwo nsetse reka mbabwire ijambo rigufi hanyuma dusenge abacamanza igice cya 16 muraza kumbwira ngo bihurire n'umwuka wera birahahuriye 16 murongo wa 25 nuko bakinezerewe mu mutima baravuga bati nimuhamagaze Samusoni abatuganiriza nuko batumira Samusoni bamukura mu nzu y'imbohe bamuhagarika imbere yabo hagati y'inkingi arabaganirira 26 maze Samusoni abwira umuhungu wari umurandase ati reka mfate inkingi ziteze iyi nzu nzegamire amen Yesu nashimwe mbifurije Pentecôte nziza ntabwo natinze kubera bya bindi by'abavuga butumwa bashaka kwemeza abantu nyuma yaho ngo bazi isaha zigeze ngenciye bugufura bizi n'umuhanda uri wacu bari gukora namaze igihe kinini cyane ngera nubwo numva nyifite ubwoba ko biza kumerera ariko Imana ishimwe ko ngeze hano nitwa Kariste rero ndi inshuti yanyu kandi y'igihe cya kera tuba twifuza ko muganira ibintu nk'ibi ngibi mu itorero ryacu rya DPR birahaba cyane kandi cyane hari n'igihe nigeze kuvuga ko iwacu babikabye cyane none byazaba atari byo neza ariko nza gusanga iwacu tugira abantu b'abakene benshi noneho kubera kubura n'ibikorwa bakora bakigira gusenga bajya gusenga rero bakuzura umwuka wera ni ukuri burya bafite umwuka wera bagira umwanya wo kuwushaka umwuka wera arashakishwa ni imari kandi ibintu mubona bituma n'ubu tukivuga n'uwo twuzuye tukiri n'abatoya noneho bituma atubashisha kubana n'abantu no kumenya ijambo ry'Imana ni imari rero ikomeye mushobora kutabonera akanya mwebwe kubera ibintu byinshi n'amaraporo n'ibiki mutanga n'ibiki noneho mugahera muri ibyo nabyo ni byiza ariko umwuka wera arahigwa nk'uko uzi umuntu yiga amafaranga ukamubona kandi arahari kandi ntabwo Imana izabura kubajyana mu ijuru nuko mutavuze ri kuko umwuka wera afite ukuntu akomunikana n'amarangamutima yacu akinjiramo imbere mu gakiza iyo mumaze kwatura no kwirinda ibyaha n'iki niwe ushoboza kwirinda ibyaha muzajya mu ijuru humura ariko kumenya umunyenga w'agakiza nuko wuzura umwuka wera iyo utuzuye umwuka wera usa nk'uruhanganye n'ibintu utamenya naho umwuka wera iyo umwuzuye bituma umenya umunyenga wo gukizwa haleluya abantu bibaza byinshi nanjye ndibaza no kuvaho mbere y'umuyobozi mpora ntekereza ibintu byinshi natekereza nkareba n'ibintu ejo bundi cogamo yarahagaze ndababara se wayihagarikiye iki none nabibwiye umuntu arambwira ati uri umucuruzi wowe ntabwo ari ubucuruzi ahubwo nge ndeba no ku gihugu n'abantu y'abantu baguye neza biranezeza umwuka wera tumukunda abantu nuzajya ubona ufite ibibazo n'abantu ugira abo wanga budasuhuza abagize gute ufite ibibazo by'umwuka wera niwe ubura ntabwo ari ikibazo si amafaranga kuko urayafite ariko ufite umuntu utasuhuza urabura umwuka wera atuma dukundana bateye amahoro amabuye uwitwa Stefano ngo uko bayamutera ijuru riramukingukira arangije ngo abona Yesu ahagaze ni ukuri Yesu wundi yicaye iburyo bw'Imana ariko Stefano amubona mu bundi buryo ngo abona ahagaze arangije aravuga ati rero nkubwire ubababarire kuko batazi icyo bakora aracyabakunda bamutera amabuye ubu ni umwuka wera umwuka wera ndibuze kumubabwira akamaro ke ariko ndaza no kubabwira umwuka wera nigeze no kubabwira kera niwe udusiga tukanogera tukamera neza atuma bakureba bakabona ufite ubwiza kandi wisize muvana niba ariko ugasa neza umwuka wera arasiga
umwuka wera yatumye umwami araba mu maso ya Nehemiya abona n'umuhungu mwiza ariko wababaye kubera gusenga amureba gusa kandi ari umukozi wo mu rugo umwami aravuga atari kusha ko mbona usa nk'ubabaye atangira kumusobanurira kubera amasengesho y'umwuka umwuka wera ni mwiza haleluya ubundi turizera ariko kwizera burya rwibasirira tubwiye ngo nukweseya nukweseya kukareba uko ibyo bintu wizeye ariko umwuka wera uyu mushumba ashobora guhaguruka akavuga ati ndavuze ngo wangumba we mu mwaka utahuza bukiki none umwuka wera aho ari hano inyuma akamubwira ati ibyo uvuze nibyo arashyigikira ariko iyo utamufite n'uwo ufite gishyigikira wakweseya gute kwizera udafite umwuka wera kirazira duhanura aba hano hari abahanuzi bana yanditse sorry mushumba sinari nababonye nababonye ariko sinari nabyibutse hano hari abahanuzi umwuka wera arakora mu byange mu byemere arakora niwe utanga assurance no tuzajya mu ijuru ariko te guti tuzajya mu ijuru nuko umwuka wera abihamye mu isi tubamo irimo ibyaha byinshi hari ibyo muzi hari n'ibyo mutazi hari ibyo mureba hari nk'ubu YouTube imperutse kuyikorera ubushakashatsi YouTube ibaho ibinyoma byinshi barakubwira bati aramukubise amukebye umunwa awurebesheje iburyo ugahita ufungura ugasanga n'umunwa nawo hari n'umuntu ariko bana ibintu biba kuri YouTube ibyo nimuguma kubireba nimubure kwishakira umwuka wera mbasezeyeho hari ibinyoma ntarabo kandi nabonye n'abavuga butumwa nabo barimo baracomeka ibintu ati Imana iramuhagurukije arimo aragenda ugakandaho ugashaka uwo yahagurukije biriya bintu ni mu byitondere nabonye ari Satani urimo ukorera muri biriya bintu byose siko biri bibi ariko harimo ibintu by'ibinyoma byinshi ngo banashaka ababareba barashaka Imana ibababarire bariya bantu ngewe nashaka kubabwira akantu gatoya k'uburyo nuzuye umwuka wera narakishijwe noneho nkizwa ndi umusore kandi nkizwa nzi kunywa gatabi nzi kunywa kabyeri na kagwa n'ikigage ibyo ni ibintu bine nabonye nkiri muto iwacu twagiraga urutoki tukenga urwagwa rubazinduri hejya kumva uko rumeze nkagenda ngashoramo umukenke nkakurura ntirurabura amasaha abiri urumva nkaza nyuma y'amasaha abiri ngo ukurikirane rutaza kurenguka kurushya k'urwagwa rukarenguka rwavagamo umutobe rugasa nk'urushari rukuntu nkabikurikirana ibyo nari mbizi nabitojwe na papa si ubwa mbere nababwira ko nitaba ari we wari intoje nuko nakuze ngira igihe mbona amafaranga ijana nkagura byeri nkayinywa nanywa nkishima kandi ngaha n'abantu mukuru wanjye yakirijwe mbere yanjye umunsi umwe mva aho bita ku Kabezi wacu nankweye hari ukuntu umuntu anywa agasinda cyane hakaba n'igihe umuntu anywa akagezamo hagati bya bindi bitera ibyishimo wagenda ukumva urasa nk'uda noneho namanuka nimo manuka ndava nari ku ruzindana kuko yigeza nk'urwagwa ararwumva hari umudamu wigeze gutemberana n'umugabo we Dubai bagiye mu kiruhuko baratembera bajya ku mucanga agira arareba amazu yaho agira gute njya kubasura rero baje bafite igaraje hariya arambwira ati rero pasiteri nari ntaraba pasiteri tere karisiti hari ibintu ngewe niboneye Dubai niba Imana idacunze neza ngo itegure ibintu byayo neza ati mu ijuru hazaba hari ikibazo gikomeye ati Dubai ni heza ati ku rwego rukomeye mpita nibuka rya jambo Pawulo yavuze aravanga iby'amaso atigeze kubona n'ibyo umuntu atigeze gutekereza ibyo nibyo Imana yaduteguriye ntaho bihuriye na Amerika si Dubai si he oya ntaho ntabwo ari n'aha n'ibintu tuzabona tutigeze kubona bitarinjira no mu mutima ntabwo ari ibyo tuzi narabwiye abantu mwe mwitonde mwe bibiri iravuga ngo tuzabona abatubanjirije ngo tuzibone inshuti zacu twabuze umuzi ko ibyo bintu
harimo ibintu bibiliya ishyiramo amaranga mutima no kubagirwa ibibyibushye ngo ibimasa tuzaba tugiye guhangana n'inyama twebwe ibyo hari ibintu mwumva rero no kugira ngo bese kuko dukunda kurya badushiriremo nibiryo ariko kugera mu ijuru gusa birahagije ya haleluya intebe y'Imana ibiburasirazuba musumba intebe y'Imana ibiburasirazuba abagabo bajya batuganiriza bagiye bagerayo ngo iyo ugeze uhita ubona intebe y'Imana ibiburasirazuba ngo wareba mu majyepfo mu majyaruguru gutyo ukayibona wareba iburengerazuba ukayibona wareba bireba birangiye kontrole yawe n'umutwe no kwibwira ni intebe y'Imana nuko ugenda gutyo ukayibona ntiwongera ntumenya hepfo ntumenya haruguru abona aberetswe bamwe baburahamu nababwiye ejo bundi babajije batese aburahamu bimeze bitano mu ijuru ati nibwo tukiza ntituramenya ariko biraryoshye reba igihamaze ntazi no kubara ibihe yageze yayoberwa no kubara ibihe iyo wuzuye umwuka wera atuma n'ibibazo ufite utabibarira igihe ariko badafite umwuka wera yibuka ibintu yabajyamubayeho nupfa akazi yagize ngo mana ngo urazi ko mbumaranye imyaka irenga icumi nta muntu wuzuye umwuka wera waba ari umupfa akazi n'igihe abumaranye kuko bibiri iravanga ubuntu bwanjye buraguhagije nuzuye umwuka wera ndi umwana biraryoha nari umusore w'imyaka 21 ntago nari umwana ariko nari umusore biraryoha njyewe nari nzi ko umwuka wera ari nk'ibintu biza bimeze nk'ibishara wenda bitaremereye ukumva bikugiyeho kuko narasengaga nkajya mbitegereza ngo numve ko bigwanga naho kumva umwuka wera burya ari muri twe arimo pasite umwuka wera ari muri twe nasuye umukecuru aratugaburira nimugoroba aduha ibijumba nari ndi kumwe n'abandi bantu aduha na ka cyayi ati rero mureke dusengere gutandukana naho nanduriye nuko byagenze nari nicaye kutya mu ntebe numva ati mwami Yesu umva icyokere cyinshi utuntu turanyirutse tumanuka gutya mu mfundiko tukajya dukubita nk'umuntu ufashwe n'amashanyarazi ngo turagushimiye ibyo wakoze oh haleluya avuze ngo numva ururimi ruriyubitse rugira gutya ndatangira navuga umusaza witwa Theophile pasteur araza arankomanga ngo umwuka wera agengwa na nyira ngo ubu ni ninjoro ngo rekeraho ngo umwuka wera agengwa ndekeraho nga aya biragenda se aya yarambwira ngo agenda nkagira ni turaza biragufata nagiye muri tagisi mu mujyi kujya mu mujyi twagenderaga 50 uvuye Kicukiro konvayera agasurika rwarujya akarukubitaho ngo pa ni this to drop up yahoyaga ngo no muntu ni muzima bakanyitegeka n'ikirere kikagwa kugoma abantu kagenda ubusa nk'utari ku isi umwuka wera atera umunyenga nubwo mudafite umwanya wo kumushaka ariko araryoha igituma yataka uyu mumama uza abahangaha nk'umuntu waharagije inka abamo hari wowe waba hariya ntiwuzure umwuka uko ukinguye abarimo ubwo se waba hariya ntiwuzure umwuka umwuka wera yinjira nk'uko muzi abari hano babaye ahantu hari inka icyansi baracyosa bakacyogesha imunyi n'itete ngo gihumure neza bakacyunyuguza neza n'amazi bakakiranga wareba gutya mu cyansi wasanga harera umwuka wera yinjira ahantu hera nuko twarakiranukaga kugeza ku rwego rwo gutinya kujya hanze kugira ngo udahura n'abahungu mukatera urwenya kuvuti ninjya hanze baranzanira zanzenya bitume nshumura kigira mu cyumba ukagumamo urumva ibyo ni nk'ubuyobe sinababwira ubu ngo nimujye mu reka kazi ariko umuntu ngaruke ku ijambo nasomye bibiliya iravuga ngo izaduha umwana w'umuhungu azitwa igitangaza umujyanama none baratubwiye hano kwa Samusoni ngo nuko bamujyana
muri stade nahita nko muri stade ngo bamwicazamo ngo kugira ngo bishimire imana yabo ngo bicaye ariko bamugenera umuhungu wo kumurandata mwifurije umuhungu ngo akurandate numuka wera ni Yesu ni muri bwa butatu bw'Imana umuhungu ni Yesu wakora iki udafite umuhungu wowe kiraza umuhungu ahera mu itangiriro mucumba mu rujyaro rw'uyu mugore hazavuka azakumena umutwe yarakomeje rero aravuka kwa Yesaya Yesaya aramuhanura aragende ariko mbere yuko Yesaya muhanura aza guhura na Samson ariko kuki mudateke n'ejo bundi kuki mudatekereza impamvu Samson Imana yamukurikiranye byagera mu baheburayo bakamushyira mu ntwari yari yamurangije umuhungu bamutobaguye amaso ariko imugumishaho umuhungu urasa nk'umuntu utakibona neza ariko jya wumemera kuri kumwe n'umuhungu ntagureba neza hari ibintu utakireba neza ariko uri kumwe n'umuhungu umwuka wera abantu bazi ko ngo nitugera mu ijuru ngo tuzavuga ngo mana ngo uranagiye kukimurura ntabiteguye rwose ngumva abana ngo bazacibwa imanza ngo zibyo abantu babizi gutyo dufite umuhungu nikashe mu mutima azakubwira ati wakoze nabi dore inzira yawe ngiyiri bumoso cahanga abiburyo nabo basanga umwami busa mwibwira ko tuzajya mu manza nkazazindi zo bajije n'abakire na president w'urukiko reka tuzaruhuka siki wa mugana ko niturenga iki kirere tuzaba tugiye kuruhuka uzi ko umuntu azegura gitara gacuranga atararepese uzahita ucuranga kandi niko kazi tuzasigara ariko Imana iraryoshye kandi kugira ngo Imana ikuryohe ukwiye kugira umuhungu nutagira umwuka wera uzabaho buriya reka mbabwire abantu bose bagira ibintu niko turemye naje gusanga abagabo bo nyuma y'Imana nibo bahita bikurikizaho bahita baza kandi abagabo buratugira ingese zatwinjiye n'umugufi nk'uyu hanjye numugufi nkanje abayumva yateraho ari wo mfite inshuti yanjye nanjye ndamusumba ariko ubu yagenda ubona asaka kwisumbukuruza aba bakantu nyine akakosanga avuga ijwi ringana rica ndishaka icyaye no madama ese papa runa wavuze ngo iki ariko nzajya mvuga ubwo nta nukugira ngo gusa uzi imbere ye ngo mwavuze iki buri umwuka wera uburyohe bw'umwuka wera agutera no kubana n'abantu amahoro niba hari abantu bari hano bashatse narababwiye ngo gushaka ishatse nawe umeze nk'uwaranguye nabi urihangana ugacuruza uko nguko imana imeze ibyo kwirirwa bavuga ngo ngurabona nguzi ngo byagiye ngo sinari narebye ngo ari amaguru sinira nayabonye uramaze warashatse ikintu rero jya ntago naje kubasetsa nimunkurikire ikintu umwuka wera amara aduha kunyurwa n'ubutunzi dufite n'abagore twashatse aduha kunyurwa naho tuba aduha kunyurwa n'ibyo twambaye umwuka wera aduha kunyurwa kubana na Mariana nese mwakire ntashya za Mariana tumaranye 23 ariko je ubundi namukoreye surprise kuri 28 naragiye aho akorera ndamuragira naho aba petit frère n'abadamu babo baje barakora ibintu barategura noneho ndamubwira ariko kwagiza anniversaire kuko nubwambere nari mbikora ndese kwagiza anniversaire nti ubuse ni nkujyane kuri Camilla nguranye mvirara ngo narinzi ko nkoreshereza ibirori reka nta birori da abana badahari bakuru icyakora ku cyumweru tuzategura dutumira abantu turebe naho ubwo ndimo naragira gutyo mu rugo hameze nko muri hoteli barimo baracanga nagiye gukoresha ururabyo mu mujyi nagize gute ndabikoresha nabonye ukuntu umugore yishimye mwabagabo umwe muri hano nahise nshyiraho nakukantu kuri posting ngo natumiye abafamiye kuko ntabwo twari gukira
ntabwo byemewe nabo twari tutandukanye umwe ari hari ndari hari no se urumva ari gutumira abantu siyo mpamvu ntakubwiye se ariko reka mbabwire tutabifashe wenda mu rwenya bagabo muri hano mbarangira umuti mbarangira inzaratsi kugira ngo babumve neza wifata akantu kanezeza umugore ngo ugafate nkaho kadahari nakubwire ngo ari mu mujyi ngo agiye kurira moto sigaho wikurira moto ndaje uviremera uranywa ibihumbi bibiri ntacyo uri bube n'ubundi yari kuzagira ugende mukore utuntu dutuma munezeza abo kandi reka mbabwire ntimuzanezeza Imana mutanejeje abo mwashaka ntago bishoboka ibyo Imana se murayizi mwayibonye he Imana wayibonye he wa mugabo Imana wayibonye isite ariko umugore wawe uramubona uranamuzi wigeze no kumubwira ko umukunda ishuri irenze imwe unanirwa kumunezeza ngo unanezeza data wo mwije reka turabagira natwe hari iwacu ukubwira ngo nge nzabana n'Imana yanjye gusa ngo abandi bose ngo Imana si mwabahuriye yizihe Yobu yigeze kuvuga ati nagushakiye aho ukorera ndakubura arayibura none nawe uri kufata musigeho kandi ubwo nkuruse urusyo nkomye no kungasira n'abagore namwe mubikore gutyo nibyo byiza kandi reka nkurangirize ntiwakuzura umwuka wera ufitanye ikibazo n'uwo mwashakanye kirasira utahagarara hano ngo uvuge ari hariya ngo azamure amaboko y'Imana icyubahiro ntawe wakuzura muba murimo mudushye ntabwo bishoboka keretse ufite umugabo udakijijwe cyangwa umugore udakijijwe ariko kwitwa ko mukijijwe mwembi yahagarara hano akaba ataha Imana icyubahiro urimo uravuga kubera ko azi ko nugera mu rugo uri uhere kuri telecommande ya Star Time ya Canal zose ushyira ahangaha umbeze nkaho uri Imana iduha umuhungu aturandate umuhungu yararanda asageza ku nkingi mushumba yageza ku nkingi inkingi zingahe ebyiri amwegamikaho ubu twegamye ku mugabo ukomeye ariwe Yesu yakora si yacu ni ikomeye kandi cyatumye tumwegamaho twararandaswe n'iki n'umuhungu umuhungu ni umwuka wera niwe utwegereza inkingi ebyiri Imana n'umwana wayo biri mu butatu butakatifu ntabwo ushobora kugera Yesu yigeze kubwira abigishwa aravuga ngo ntimwabasha kunzaho mutarahejwe na data ati data nabangezaho nanjye nzamubashyira urumva ikintu bimeze ni icyayi kirimo amata n'isukari bicangura ubishyire hariya ntibishoboka kere kubijyanye muri laboratwari n'ibindi rero birahuye ntabwo bishoboka inkingi ni Imana inkingi ni umwana umuhungu ni umwuka wera arakurandata umwuka wera nk'amavuta nigeze kubabwira amavuta aranogereza murabizi namwe hari uwaje hano atisize se nanjye tutazi kwisiga cyane nisiga mu ntoki no mu maso naho hantu habiri ariko ndagerageza umwuka wera rero arasiga atumucya umugabo udakijijwe aba yarazinze iminkanyari gutye hano haragize aho rameze gutye wagira ngo ariye kundimo yamara kuzura umwuka wera yamara kwinjira akajya se kubusa Yesu ashimwe cyane ugasanga yabaye Yesu ashimwe cyane tari kuri uwo mugabo ndi muzima oya yabonye amavuta y'umwuka aracya amavuta pasti kera nigeze gusoma gakuru intama ebyiri iyo zarwanaga intama ntago ikizwa intama y'imfizi irwana n'indi intama y'imfizi ngo ubikize imwe hagarara hariya ikagiza pa ibivumvuri bivamuka ariko ngo basaza bakera barazitegerezaga babona zitari buze gukiranuka umwe agafata imwe akazana urwabya rw'amavuta akayishyira mu ruhanga agafata inda akayishyira mu ruhanga akazihorera zajya guhura zikabusana zabusana kabiri imwe ikagenda nutagira umwuka wera abantu mufitanye ibibazo muzabisana gute ko muzahora muhanganye fata umwuka wera nk'amavuta we ujye ubona uko acyaha nawe ucanga tugiye gusenga bayashyira mu rugi rwagendaga rujwigira bazashyiremo bumve ntirwongera kuvuga uzi kugira abakristo batagira umwuka wera bahora bajwigira ese
mwaretse tugakora ka decoration tukajya tugahindukira hari ariko bariya nabona amafaranga yacu amafaranga yanyu se barakajwigira ariko uyu mwuka wera hari uravuga tugiye gusenga nubwo abamwe batayafite tugiye gusenga Imana izabikora kubera ko umwuka wera arakora umwuka wera dutera ibyishimo umwuka wera adutera gukunda ijambo ry'Imana umwuka wera adutera gukunda no kubabarira abantu batababarira babaho bataraca ntago yakuza ndamuzi nabagira ifuye umuntu utababarira ntago umwuka wera yakandagira Imana iguhe kubabarira mu buyobozi bwacu urabizi uyu muntu akoze ikosa turakabika inama nyobozi babanditse ubutaha yazongera kumva umuntu agera ariko muzi ko ubushize uyu muntu yatuzengereje none arongeye aragira gute uzi ko Imana ariyo yonyine ariyo ibabarira ntisige urabona hari ukuntu bandika nka fakture munsi hakaba harimo ntuza sushi uzi Imana ko itagira sushi iyo ibabariye ita uzi imbere yayo ari urotangira niyo yonyine itangira ikavuga uyu ni ntambabaza yo ndakubabari nta kindi ntabyo kuvuga ngo cyagihe ngo watsitaye ku muntu reka ibyo mu ijuru ntibihaba kandi nasomye ijambo navuga ngo ngwite ubabariye birayishimisha riri muri mu bahanuzi bato ntihorane uburakari bwa yiteka kuko yishimira kutugira imbabazi ni ukuvuga yikubabariye ihita ivuga ata ndishimye ndamubabariye umva Imana dukorera ukuntu imeze njyewe nzakomeza uzakomeza aho se urabona ibintu bidakora uzi ko uyu mumama areka mbiyoreke basigaye babifata nyiragurya nkaba mbisanze hirya reka njya mbyihorera ariko ukurikije ukuntu yatangiye ari wowe waba warabivuyemo none se aha ngaho washyize sare hano inyuma hakaba hari abantu botsa n'ahandi hantu igisope hano munsi ntiwari kwinjiza agafaranga ubusigikiwe ko ndimo ndakirebamo tujye tuganira nk'abakozi b'Imana ko ndimo ndakirebamo niba urucuruzi ari urunguru bahafunga ndakanyagwa dore simbabwe umuze murebamo ariko nge ndimo ndarebamo ariko kubera ko bya bintu bikora umwuka wera aragusunika ukamera nk'aho utitaye ku byo umwuka wera uburyohe bigira usa nk'aho nta kintu bivuze dusenga Imana uremerera umuhungu akuranda te se urabaho se utamufite urabaho ahubwo urabaho numvise akantu ngiye kukababwira duhite dusenga mushumba na kuri kose nimba wari unabizi uzangurira ikawa kumbi kwihukije Bartolomayo mwene Timayo Bibiliya iravuga ngo Yesu aza avuye Yeriko ngo yari iruhande rw'inzira urumva yasome neza ngo iyo mpumyi yari iruhande rw'inzira ngo irimo irahamagara ngo mwana Dawidi mbabarira bati kimya nta nduru yawe dushakaho agera igihe aravuga ati umuntu nimumuzane baramuzana amugeze iruhande urashaka ko nkugirirane ndashaka guhumuka igendere kwizera kwawe ngo ahita ajya mu nzira aramukurikira wakumvise warukazi yewe aci abantu bazagumya bavuza induru nimba warageze mu nzira bazagumya bakubwire ngo amasengesho yawe turakwiyamye ku wa mbere byo kuwa kangahe iminsi cumi ya Pentecote mbabarira cyane bakomeze basakuze ariko niba uri mu nzira bazavuga iyo wamaze guhumuka ikikuranga ni ukujya mu nzira iyo ugeze mu nzira rero uhahurira n'umuhungu akakurandata ngaho nimuhaguruke dusenge Imana ibahe umugisha mbifurije kuzura umwuka wera apana bya bintu byo kuvuga ngo ari mu magufwa ngo ari mu ngingo ya nimuvuge ku ndimi nshya kandi zinyuranye n'izo ese si ko ari umuntu wambwiye ngo barazibigisha
hazagira umuntu ubigisha kuvuga kundi ntago babyiga biriya bintu ni ijuru ribitanga kandi mujye mubiharanira mubishake none hari umuntu twasengaraga arambwira ati ati nagiye kuri AA ati mbona umuntu ati ufite menshi atari muravuga indimi kuri adini ryacu naryo byaradukoroneje buriya ngo ntago bari bazi ko hari umuntu ufite menshi wavuga ku ndimi ati ngiye kubona ati mbona atari muri atazitangiye turumva n'igihe buraya ati uzi ko hari abantu bakizwa de ngewe narabibabwiye kera ko mukizwa murakizwa mukeneye kuvuga ku ndimi nshya kugira ngo bamenye itandukaniro n'indimi nshya kandi ziraryoha niba hari ikintu kiryoha n'indimi ziraryoha reka dusenge data wa twese uri mu ijuru umwuka wera wawuduhayeho ingwate umuntu iyo afite ingwate abona icyo yari akeneye ndagushimiye ko iri torero rifite umwuka wera ingwate ni ikimenyetso wadusigiye ni igihango wasize kugira ngo umunsi wo kutujyana tuzabone uburyo tugusanganira tuzamuwe n'umwuka wera umwuka wera atera ibyishimo umwuka wera atuma dukiranuka umwuka wera atuma twirinda ibyaha umwuka wera atuma tubabarira turasenga dusengera iri torero aba bantu bawe baraha ubaha ibyishimo ubuzuza umwuka wera kugira ngo banezererwe ubuzima bw'agakiza muri iyi nzira barimo ibyo bahura nabyo bikomeye ababakomera ababavuga ibyo ari byo byose kubw'agakiza kawe n'umwuka wera bibanezeze icyo nicyo mbasabira uburinzi bwawe bube kuri bo no ku ngo zabo no ku bana babo n'imiryango yose uburinzi bwawe bube ku gihugu cyacu uburinzi bwawe bube kuri twebwe twese abakumenye cyubahiro n'ikibi cyawe tugukomeye amashyi Yesu kukuri Imana shimwe ahabwa icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo amen.